Siko mbona ibibazo byakubanye byinshi ra. Ani, urabizi bazi ko mbifite. Noneho byandenze. Hari ikindi cyongera se ku bibazo usanzwe ufite kidasanzwe? Byarenze. Byandenze ubwenge bwanjye nanjye. Shaka ko nanjye ntakuzaniye amakuru meza hano niba ari ibibazo. Habaye iki? Ani, nabuze amafaranga arandirodi kandi yambwiye uyu munsi ko ngomba kumuvira mu nzu. Ndumva ari ibibazo pe. Mbese ubwo urabigenza ute? Hari ahantu wizeye basi ibyibuze uri bunayakure? Rero nanjye njya kukuganiriza ibindi bibazo byavutse kandi nabyo ndumva tugomba kubishakira igisubizo hamwe. Ibihe bibazo se? Ko nzi ko uri umwana wo mu bakire utagira ibibazo, wahuye n'ibihe bibazo? Kuba ndi umwana wo mu bakire ntabwo bivuze ko ibibazo bitangiraho rega. Kandi uretse ko ngenda ni ikibazo kuko ukenye, nayo ubundi ntabwo cari ikibazo. None se ndagufasha iki? Kubona ko nanjye nta buzima mfite, kubona ko nkubwiye na landlord agiye kunyirukana, nkaba ntafite naho ngiye kujya, jya ubundi ndagufasha iki? Sha pastor, ko nagiye ngufasha inshuro nyinshi, sibyo? Ariko harageze ko nawe uja gushaka akazi pe. Dore nk'ubu ngubu wanteye inda. Ubu tuvugane ikintu kingenzi nje kubwira ko wanteye inda. Kandi noneho nubwo uri kuvuga ngo ndi umwana w'umukire mu rugo niwe menya barangije. Ubwo rero ushake mu bibazo uri gushakira igisubizo n'ico naco gishakira igisubizo. Kuko nta n'ahandi mfite ho kuja. Mama nabimenye noneho mva arankuramo iyo kotsa. Ani, kuki wemeye ugatwita? Ariko rubanda rurasetsa koko. Kuki nemeye ngatwita? Ubu nzagutungisha iki? Nanjye ko ubuzima bwanjye bungoye. Tuzabaho gute koko? Niyo mpamvu ndakubwira ngo mu bibazo ufite uri gushakira igisubizo n'ibyo gishakira igisubizo. Ese ubundi kuki utajya ushaka akazi? Ubu wabuze akazi wakora n'agakeya n'akaguha amafaranga makeya. Si uko nanze gushaka akazi. Akazi ndagashaka nkakabura, nabona ikindi nkagikora nk'iminsi ibiri, bakatubwira kahagaze, nta kumba ntagize, ndagerageza. Ndagushaka ikintu ukora rero ikindi kiguhisha amafaranga, ndumva ibibazo byo ni ibibazo. Kuko njye ndabizi neza ko mama namenya ibyo none umva. Ani, ndumva bindenze. Ibaze ko bikurenze atari nawe utwite, ibaze njye rero ntwite. Tekereza uburyo mfite ibibazo byenda. None se basi turajyaye? Turajyaye nanjye ko nafite hano ngiye kujya. Nanjye ko mbona ubuzima bwanyobeye, ndajyaye? Nta naho mfite naho ngiye kujya. Urashaka ngo wenda kujyana he? Ibyo ntibindeba rega pasi. Nta nubwo naje hano ngo twitane ba mwana. Ikintu nshaka ni uko dushaka igisubizo kandi tukakibona. Umva njye ikintu numva nagukorera aka kanya tuvugana. Pasi, ngiye kukwishyura amafaranga y'inzu y'uku kwezi. Ngiye kwishyura amafaranga y'inzu y'uku kwezi, ariko uku kwezi kuzarangire wabonye igisubizo cy'ibibazo byose ufite. Niba ari akazi uzabe wagashatse wakabonye, niba uje kwiyo ntumbaze aho uri bukure igisubizo. Gusa ngiye iminsi 30 ni iminsi myinshi cyane ku buryo wabonye igisubizo. So ngiye kwishyura amafaranga y'inzu y'uku kwezi, ibisigaye ntibindeba kuko uku kwezi birarangira mu rugo babimenye. N'ubusuma muratekereza ari umuntu w'igicucu ku buryo atabona ko kandi nanjye ntegetse kubibabwira, nese ubwo nazabibasha kugeza ryari? Kandi nimba babibwira nta yandi mahitamo bari bumuretse kugira. Kunyirukana mu rugo uramuzi mama nawe. So ubwo rero reka njye nigendere, ndaza kohereza amafaranga y'inzu kuri telefone kandi umekinge sure ko wishyuye inzu. Ani? Karame. Enda hano nkubaze. Icara tuvugane. Ma use urashaka kumbwira ko ninanira ndashaka kuja kuryama. Ani bite? Ni byiza. Ni byiza. Hari ikibazo se gihari? Ani ndeba neza. Kuma nawe ntugakabye uratangiye bya bintu byawe by'igikabyo none wese sindi kukureba. Iki gikabyo si umubyeyi abwiye umwana ngo amurebe biba ari ibintu by'igikabyo none se mutarebanye kuzareba nde? Ma ndi kukureba ni ukuri mbwira ibyo mbwira ngende kuryama dore ndi naniwe. Nagenze ndabona. None ko winjiye uca ibiti n'amabuye ngo urananiwe uvuye guhinga hehe wakoze iki cyakunanije gutyo? Akoma uzi izuba riri hano hanze wowe. Ntacyo uziho kuko rero wicariye mu nzu. Izuba rirakunanije? Ese Ani urabona ntakuzi ntabwo ndi nyoko sinakubyaye. Ko ndeba ukuntu umeze atari uko nsanzwe nkuzi. Akoma nakubwiye ngo ndananiwe nta kindi kibazo mfite mbahora nigire kuryama pe. Umwana ungana utyo w'imyaka ingana ityo arifata ngo ndananiwe sinzi ngo iminani iranyishe mama rwose uri kunsakuriza ndananiwe nyine mbwira unanijwe n'iki? Ma ndi kuvuga ikinyarwanda mvuye ku muhanda mvuye ku mushuti wanje njye ku zuba ndananiwe ngiye kuryama si ibintu byumvikana ko ubu ngubu ku buryo wanca uca ibiti n'amabuye uhita mama ndananiwe mama ndananiwe. Ndashaka kumenya ikintu kikunanije nyine. Kwa mushuti wawe bakomeshesheje imyenda? Ma nawe ntabyo nta myenda bamfurishije ni izuba. Ni izuba rikunanije. Umunaniro wawe rwose ndabona ntabwo usanzwe ntabwo ariko nsanzwe nkuzi. Ntabwo nkuzi nk'umwana unanirwa gutyo rwose ndabona ntazi umunaniro wawe icyo watse. Ma byabayeho rero nananiwe reka nigire kuryama sibyo se? Okay. Urakoze. Genda uryamishe uwo munaniro wawe. Neza nuko mba numva nawe ari kuvugira hamwe koma. Umunaniro w'umwana utagize icyo akora kuva mu gitondo. Kobwa ubitashire byiza meze neza. Meze neza kuri hano wenyine. Wajya mbe ndi kumwe na ndakwashyushye koko. Izuba riri hanze mama. Rirakwije. Too much. Riragukubise. Ararara dore ryagutukuje mu gahanga. Aje n'ibiheri. Oya nabiremo. Makuru. Bite ko mbona utishimye. Byanyobeye. Yabaye iki? Umukuru wawe winjiye aho. Ariko ukuntu yinjiye ntabwo ari ibisanzwe. None se wowe umwana arinjiye arasuhuza abaciyeho. Ndamubwira ntigaruka hano njye nabonaga bidasanzwe. Umwana aragira ati mama ndananiwe mfite umunaniro mwinshi ibiki n'ibiki. Wambwiye ikikunanije ufite ikihe kibazo? Ngo ni izuba rimunanije. Ubu se kwava kwiga agaterera imisozi akarengera ko ataragira ngo ataka ko ananiwe. Se ariko nanone wasanga mama nawe wasanga ananiwe. Kuko namubonaga umunaniro yari afite cyangwa yararwaye se akaba yabiguhishe. Niyo mpamvu nawe ndakubwiye umwana wanjye ntabwo nzi ikibazo afite. Nabonye ukuntu ameze atari bisanzwe. Nanjye umenye ko kandi ndi mukuru umwana wanjye ashobora kuba arwaye akaba abimije kandi nta wundi yakabwiye uretse njye. Uburwayi bwo ntabwo yareka kubikubwira kandi biba ari ngombwa ko ubimenya iyo turwaye kuko twitaho. None se undi muntu wabitaho niba arwaye ntambwire ko arwaye akaza ambwira ko afite umunaniro udasanzwe kandi namwitegereza nkabona ukuntu ameze si ibisanzwe kuki adashobora kumbwira nka mama we? Okay wenda we nka murumuna we akubwire simbizi. Imana we. Ndakubwira, sibyo? Kandi ni umuntu upanika cyane. Njyewe ntakimbwira ikibazo afite, ndaza ndikubwira, sibyo? Reka abana banjye nta kuntu ntabahangayikiye. Mama nyine ndabyumva pe, uradukunda nta n'ikintu na kimwe utadukorera, sibyo? Aho mama ihangane, sibyo? Ihangane, ndaje njye kumubaza. Genda umubaze, ndi kuri mama nawe ndabakubwira. Nta ndakora uko nshoboye kose ambwira ikibazo afite. Genda umubaze. Naho ubundi se ma, hari inshuti afite, reka nze nyihamagare, hari igihe yaba izi ikibazo afite noneho nkubwire. Akaba yarabimuganirije? Iwe akaba abizi, twebwe tukaba tutarabimenya. Reka muhamagare noneho numve. Niba uzi ko amwizera ku buryo amubwira ibintu bye, inshuti ye magara, byatuma natwe tubimenya nanjye ngatuza. Yego. Kadafata telefone koko. Ntabwo nakumva kandi nshaka kumva. Ese ni umuhungu cyangwa ni umukobwa? Mama ni inshuti ye. Icyo upfa si uko tumenya ikibazo cye. Urabizi neza ko yabimubwira? Yego ndabizi neza. Sawa. Nubwo isi baramfata cyangwa yagiye mu kazi. Ndeba nawe yanze kumva mbere kureba. Reka nze nongere. Ndumva ndi no gutitira ndi guhamagara bikananga. Nagize umwana nkamenya ikibazo umwana wanjye afite. Mwese telefone ye kakikuki yawe wayikuyeho cyangwa ni network mama? Ubwo si uwo muntu wita inshuti ya mukuru wawe ni uhamagara? Kuri ni inshuti ye ngenzi kandi inshuti yiwe. Ngiye ntabwo nzi impamvu rero telefone ye wayikuyeho kandi yari cimo, ariko nigiye ari ama network ndakomeza muhamagara. Mama we nese mabwo ndakariye mbisa. Yego. Byiro rugo noneho mbese we yabaye iki? Mama nawe ararakaye. Simbega umuntu sikamwandikiye na message basi na telefone nayo nisubiraho waje kubona ko namushatse. Ikise gusubiza icyariko ntabwo ushaka kumenya ikibazo mfite. Nese kunshika. Umva nkubwire, uzi ko wagira ngo no mu mutwe nta bwenge ufite. Ubu se yakwita bari kumubwira iki? Nari kumubaza ikibazo ufite. Hamba se ko yandi mu cyumba kuki utaje kunywa izozo ufite? Uyu mama yambwiye waje ngo unaniwe ngo iki, ndavuga rero hari igihe wenda mwaba mwatunganye, reka mubaze. Urakagoryi shawe. Urakagoryi sinzi ubwenge ufite ahantu uba wabutije. Nise nakoze iki kidasanzwe? Ikidasanzwe wakoze? Ngiye ntabwo ndi mukuru wawe. Sinende mu cyumba hakugira ngo banze kumenya ikibazo mfite nige cyangwa se sha nawe sikiye ko nta boyfriend wanje sinaje. Inde? Cyawe? Bayuhetse. Ntabwo ngiye dukundana. Umusore yamubwiye ntugashake kunyinjira mu bintu kandi ntugashake kwivanga. Icyo ni cyo nsohoye hanze rero uje kumukira hanze. Ziba nkubwire. Ujye unyubaha nka mukuru wawe. Sinkubaha. Niba hari ikibazo ubona afite cyangwa kuko mfite ikibazo, kuki utaza kukimbaza? Erega nta n'isoni ugahoruza ugatelefona ubona mama yumve yawushize naho parere. Uzi ko nta bwenge ufite. Sawa, kukara gaciyemo gusa. Next time ujye umenya ubwenge. Kandi ujye umenya ko uri umukobwa nawe kandi nka mukuru wawe. Ikibazo cyari mbabarira. Rahira kutari bubwire mama na papa niwe uvuga kuri telefone ko nta kintu bamubwiye. Yewe, ariko mbona gute? Nkubona akagoryi nyene kaje agahamagara umuntu kuri telefone. Oya ntago nzabyongera. Rahira. Ni ukuri ntago nzabyongera. Oya kana ni ukuri rahira ibintu biri seriye. Ndahira iki se? Rahira ibintu biri seriye. Kimbwira nyine ikintu ndahira basi kugira ngo mve ko biri seriye. Mbese ukuri ni ibiki? Ukuri kw'Imana nyine. So ukuri kw'Imana mwibeshire usasa. Ya ntabyo mvuga umunwa ndawudoda. Useka. Useka bwo. Yenda setse se ahubwo subira muvuze ngo iki. So ni ndatwite. Kaka aya. Niyo mpamvu bamuhamagaye akagukumva nta kintu kikundeba. Bamuzima ariko aha rero nkatangara impamvu ari uri kuntuka. Bagira ngo atabimbwira. Reba hano. Ntabwo uyu mukuru wanjye. Reba hano. Nicara iki? Ubu nta kintu ushobora kumbwira kindi. Mukuru wawe ufite ubwenge burabara. Utekereza neza. Mama we. Ubu naho gitahuje. Kuba ntabwo koko ni icyaro n'ikibazo cyo kuvuga ubwo ni bashinze bwa nama nkubwo. Urangiriye nama? Nyine reka mvuge gakeya ariko nawe umbabaje. Ariko wivugira hejuru ndatwumva. None urashaka sindabibwire mama. Si mukuru wanjye. Turemeje ntabwo nzabimubwira. Shasene mubwira nzakwijya ya ntabwo nzabimubwira. Ufite uzabyivugira wowe. Sibyo? Kumpa ijambo rya mama yawe mfite ubwo nzabimwibwira. Njye ntabwo ibyo bindeba. Njye icyo mfa nuko mbwiye ngo ibanga ni ibanga. Sawa karumva. Reka tujye kuryama. Nzakuzanira agakiza. Sawa.